la uramupotre ko yicaye yari yara kanze mugera ndebe ko amfatira nakazi patro neza bitesha sawa neza kampani yayo kwicara so babyanze none uyu munsi ko wicaye hano ra byanze izuba byanze kabisa icara tu icara hano nakundi n'uruganda rusohora inzoga menya rutari gusohora ubumba kwinywera kamwe nanjye narinje hano mvuze we nfatira agacupa Saliver wa hano se nago muhuye nago duhuye Saliver boss naje Asigiye mwageze kwageze wabona umwe nabo kuza bambaye ibituza gusa na gahunda kabisa twarateriye mani ntabwo ashaka kukontrola umuntu yakame naho uza amakosa tuba twaranyuzemo twaragiye mabusa twaragiye uri kuzuduka nta wundi mukozi wa mbona wasimburuye gireka tugire tukirukane n'igihoni oya ntabwo turamwera hano inzoka ibyo wakikira byose niwe uri boss ntabwo ibintu kitangiye turamwera hano inzoka ndabajyana hano muno mu gikari niwe hano uzamba uko wishake yakwambara imipira vuba vuba ujya kwakira n'abakiriya ni ngombwa ko unajya iyo waba umemba nagwaza ko genda ugatuza umuntu akakumenera mu maso kwekera muze mujye kumera ndiye abakozi no gukora kuri bose gute ariko peti wowe mumaze kubyimba mwa narakeruye uno twereka aho biyaki ihutesha byo kwereka abakiriya fungurewe umva we umushitsa kana bari kumasha wose nakuzanira umunani kimenya kutana bagiye kuzuba reba rino zuba wowe wose ni ushaka uri kuzushingikira abantu bambaye ibituza gusa genda uzane ka agakamboro ufite ka energy uzane yonzanira mu moko bro burushe n'ibirayi hari akabenzi ego muzanira byari ntabwo ziya utunzanira amazi yo kunywa ngewe ihute kandi naho munajya kubwira wapi ndanje ma jumenya ko energy tukwishure ahubwo si bose nakora kino kirara kwakirukana mu kazi mbere tugakomeza tugakorana na nakoze ariko shaho zikibana ukorera bose ku buryo uvuga ndikirana